Kuramo imvange uri imana itazi harikwa ikindi cyo
kabiwe ah reka umuyaga umuyaga wamwemwera uhuhe uvuye mu ijuru huha mu mitima y'abantu huha mu itorero ryawe hano ku isi huha mu bihugu byacu dukeneye imbaraga z'ubujuse dukeneye imbaraga z'ubujuse waravuze ngo misi imberuka uzasuka umwuka wawe kubihumeka byose isho nicyo tugusaba mana nicyo tugusaba mana urebe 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 aho ibintu bigeze bigeze habi ni wewe wenyine wagarura ibintu aho bigeze mana igarwiro si muri twe si two twabikora ni wewe wadukoresha kugira ngo itorero ryawe rihagarare mu kuri ryamamaza ubutumwa bwiza rizane abantu benshi kuri wewe mwami rizane abantu benshi ku gakiza kawe mana oh bikore mana urebe basubiye inyuma urebe bariya basubiye inyuma mana abari baranditswe mu gitabo cy'ubugingo bagakurwamo n'ibyaha bakoze ongera ubatugarurire mana batugarurire mana ndetse n'abariya batarigera bamenya agakiza mana umusho w'agakiza kawe umusho w'imbaraga z'umwuka wera ubamurikire kugira ngo bitabe impamagazi imana dusabe ibihugu bitemereye agakiza ko kinjira mwuka wera winjire kuko iyo waje tuzusaba viza nk'abantu tukeneye pasiporo mwuka wera we iyo waje uragenda niyo abantu bakinga imiryango uza winjira injira muri biriya bihugu injira mu miryango ifite ibibazo injira mu mitima yinangiye winjire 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 uduhindure kuba abushaka muri iki gihe cy'imperuka kugira ngo wa munsi niwaza uzavuge ngo nimwinjire bakozi beza nimwinjire mwabaye abizerwa muri bike nimuze muhabwe byinshi bashisha buri wese mana bashisha buri wese wumvise iri jambo mukozi wawe wadusomeye ijambo watwigishe ijambo umuhe umugisha kandi ukomeze umukoreshe mana bana na buri wese mana nibyo tutavuze dukeneye twifuza urabizi mana ubiduhera ubuntu gasanira buri wese mana gasanira buri wese mana iri torero ryose urisurishe imbaraga zawe kandi uduhe imbaraga z'umwuka wera zituyobora muri ubu buyobe buri kuri iyi si icubahiro n'amashimwe yo kugarukire kuko uzawumva gusenga ku bwa Kristo Yesu niko tubisabye dushima amen amen Mukoro wangu usahani.